Ya, mbere na mbere ngira ngo turishimye ko dutsinze match kuko ngira ngo intangiriro za championnat mubona ko ekipe zose ziba ziteguye neza ziba zaragize igihe cyo kwitegura ngira ngo rero nkamuhazi nka ekipe nziza ifite umutoza mwiza mu byukuri umenyere championnat yacu z'uburyo akina n'ama ekipe yaba matose cyangwa manini navuga ko mu byukuri biradushimishije kandi ya birumvikana ko amanota atatu kuri match nk'ingi ikomeye nyuma yo gutakaza kuri Etincelles ngira ngo anindi boost navuga rero ko match yari nziza sibye n'ibitego twaje tugiramo ibihe byiza byo gutsinda ibitego Fred yagize ibihe byo gutsinda Elijah yagize ibihe Mwajiri yagize igihe Abedi yagize igihe ariko nyine rimwe na rimwe gukina na ekipe nayo ihagaze neza kandi ngira ngo mu by'ukuri yaduhaye akazi mu bicemwe by'umukino bagize ibihe byiza byabo natwe twagize ibihe byiza ariko ngira ngo wenda minota nka 25 ya mbere 30 ya nyuma sorry niyo ituba ikoze kinyuranyo cyane kuko tushobora kubonamo ibitego bibiri binaduha n'icyizere cy'uko wenda match yasaga nk'aho inagana ku musozo ibitaye icyizere ko twanayitsi na kaya tunayitsinze neza ngira ngo umuntu yashimira abakinnyi byo bitanze ko ntabwo biba byoroshye kubona amanota muri iyi minsi umutoza gukora impinduka bishingiye kuri squad dufite ribalance bihinduye umukino mu buryo bugaragara mu busatirizi yaba Didier warugiyemo asimbuye ndetse n'abandi bituma babona imbaraga za natumye umuntu bitongo bigera kuri ibiri ndetse tubire no kuri ani Elijah match ya mbere atsinze igitego kuvagira muri polisi no gutanga imipira ibivamo ibitogo ku rwa ruhande impinduka hari cyo zongere kinini ku mukino ya navuga ko wenda abakinnyi batangiye match batangiye neza kuko urumva twatangiye dutsinze igitego hakiri kare ndetse duhusha n'ubundi buryo urumva ko n'abatangiye mu by'ukuri bagize match nziza twakubwira ko match twayirangije mu minota 25 ya mbere ariko birumvikana match ifite tempo nkingi abakinnyi barananirwa navuga rero ko impinduka twakoze birumvikana nuko kwa kugira ngo twongere imbaraga Didier yajemo kudufasha Simeone nawe yajemo kudufasha ndetse na Katerega ngira ngo bose baduhaye ya freshness kandi mu by'ukuri ni buryo binatumye tubona n'ibyo bitego bindi bibiri ngira ngo rero twavuga ko remplacement zacu zaduhiriye kandi bose umuntu yabashimira uburyo bitwaye yaba batangiye ndetse n'abasimbuye ya birumvikana ntabwo biba byoroshye umukinnyi wese buriya yifuza gukina umukinnyi wese yifuza ko yabona umwanya uhagije wo gukina ariko ntabwo biba byoroshye kubatoza kugira ngo abo bose uko babyifuza babigereho so ni ukureba uburyo muragerageza kubimanejinga ukagerageza gukora amarotasiyo nubwo wenda navuga ko mu ntangiriro za shampiyona nk'uku ntabwo ukora amarotasiyo menshi kuko abakinnyi bose baba bakiri fresh ubunakeneye kugira ngo wubake ekipe mu by'ukuri imenyeranye ikomeye rero navuga ko wenda igihe kizagera n'abandi tubaha amahirwe ariko ubu turacyifuza ko twakomeza kugira ekipe kwanza ekipe du baz ishobora kuba yatangira ariko nanone ikagira n'abandi baza gutanga izindi mbaraga keretse wenda habayeho nk'ibibazo runaka uburwayi kuba suspended icyo gihe birumvikana amarotasiyo agomba kubaho ariko ngira ngo dufite squad nziza munazagerageza kureba ukuntu yagira iyo balance ku buryo mu by'ukuri nubwo wenda bose batakina igihe kimwe cyangwa se igihe kingana ariko byibuze umuntu wese azumve ko hari uruhare afite muri ekipe hanyuma ni polisi yari itegereje rutahizamu w'umugande ugera ndetse amakuru twari dufite nuko agomba kuza mu kwezi kwa munani shampiyona ya misi irangiye ntabwo aragaragara muri ekipe ya polisi football club ikibazo kiri hehe cyangwa se abakunzi ba polisi bamwitegereje ya ngira ngo nicyo n'ikibazo wenda abayobozi bashobora gusubiza kuko urumva nibo bari muri administration wenda njye icyo nkora gusa ni uko ntegereje umukinnyi igihe namubonye ubwo nzabona ibyo mvuga ariko navuga wenda ko mu by'ukuri nk'uko wabivuze
ukuri ko nuko adahari yaza kuba hari mu mwamubonye nange rero sindamubona ubwo nokomeza gutegereza wasanga buri hari bitarajya mu buryo ubwo ngira ngo rero wenda abari mu mwanya mwiza wo gusubiza icyo kibazo ngira ngo nabayobozi ya nuko barimo kuvugana sinzi byo aho bigeze byo barimo kuvugana ibyari byo niba hari bitari byararangiye na mbere ariko ya nanje navuga ko mutegereje nk'abandi bose nkuko namwe mutegereje cyangwa nabagenzi bamutegereje kuwa muso kuwa kane mufite match na Kiyovu Sport match y'ikiraramye ya championa ni match igiye gutegura gute nyuma yo kuba bona insinzi turi mu rugo wakiriye ikipe ya Muhazi ikindi commentaire gato kuri Peter Gubrevort mutegereze ryari ya urakoze yangira ntago byoroshye kuko urabona turimo turakina match zegeranye wenda bitewe na nibirarane urumva match ya Kiyovu ni kirarane ya Tenseri ari kirarane urumva rero ko dufite umwanya muto cyane hagati y'umukino n'undi urebye uyu mukino imbaraga zari zirimo kareba none iminsi dufite kugira ngo dukine na ekipe ya Kiyovu waba wenda ko umwanya udahagije wo kurekipera ariko nanone niyo mpamvu dufite squad nini umuntu azagerageza kureba abari fresh kurusha abandi kugira ngo nayo turebe ko twagerageza kureba uko twakora umusaruro mwiza hanyuma kuri Peter yaratangiye gusa ntabwo turifuza kumwihutisha cyane arabishaka nibyo ariko nk'umukinnyi ne birumvikana abashaka gukina ariko natwe nk'abamureberera hari ibyo tubona atarashobora kugeraho atarashobora kuba yajya mu makomba ari fizike nko kuri match kuri yo wamushora mu ngingo rero tuzakomeza kumuintegra gato kandi wenda nka alejya kurangira azatangira gukina wenda noneho muri second leg nibwo twamwitega noneho azaba ameze neza kurushaho umutoza ekipe ya Police imaze kuba ikipe y'igikombe ariko niratwara igikombe cya championa mu mateka yayo n'abayobozi yugani babwira ko gahunda afite ariyo gutwara igikombe cya championa abantu bagakondoraho kuri Police ishobora gutsinda match ebyiri eshatu zikurikiranya ariko ahandi abantu batatekereza ko yatakaza amanota kuyatakaza nicyo ugiye gukora kugira ngo ya manota mutakaza abantu bita ko atari ngombwa mutayatakaza muri mwaka kujya mutwara igikombe ya nyine urumva abantu wese buri wese mu by'ukuri aba yifuza ko ekipe itsinda umukunzi aba yifuza ko ekipe ye akunda itsinda ariko nanone ni competition ntabwo amanota ari botique ujya kuyaguramo kuko yakufite amafaranga noneho ni ngombwa kugomba kugura icyo ushaka ya no guhatana ni competition urushije undi akamutsinda ngira ngo rero tuzakomeza kubaka ekipe ndetse no kubaka abasore mu buryo bw'imyumvire ariko bitavuze ko batatsindwa nkubeshe ko batazatsindwa aho naba nkubeshe bikomeye cyane icyo kizere ntago nakiguha ahubwo byose tugomba kumenya ko bibaho tuzagira ibihe byo gutsinda tuzatsindwa tuzanganya hageze ukubeshya ko ekipe itazatsindwa sinzi ikintu yabashingiye wenda bishobora kubaho nibyo ariko nta ekipe muri champion itazatakaza amanota icyo nicyo nakwizeza imyumvire ni urugendo ariko nka attitude nababonanye uyu munsi attitude nababonanye kuri match ya Musanze ngira ngo ni yani attitude nziza dukomeje muri ubwo buryo mu byukuri tukuba adversaire wese tukamuha icyubahiro tumugomba atari uko twamusuzuguye atari uko twumvishe ko wenda tugiye gutoragura amanota ngira ngo tuzaba turi ekipe nziza kurushaho.